ngo nkubwire niyo nakora ubushinzi ka gihumbi sindi mushiki wawe sindi na nyoko wanyu wumvishe biriya bintu urimo nuburaya noneho je mitena nabivuga mu mazina gabyo namaze arese tudukuye ibintu byo kubeshana ubundi uri umukozi w'Imana Imana ndayikoreraga cyane da kasatse arakubyagiza mba namacinye ariko sintamabya koko wigeze ubona gasatse acuruze inkari Uzanjye ndogeze rya. Ndi kuvuye ndi kuje. Toka. Nsangire nawe kangahe ku buryo wambwira ngo. Ngahoje. Ugasanga abantu bimereye neza nako kuki urubanda rugufi muzira bimereye neza. Ngaho sijya kandida. Hari ugusabye. Soni. Nivunirire. Ngombe ki? Umva we. Cyatwa nuwo ndamugani ndabona. Atsira. Bati namabyariro tubaga inshuti. Nuko wagira ngo hari I'm gonna say it come. Check your gag going hard. Room, but now Uzanjye the hook, which is the jarco. Chakosukunda give you who? Kunda give you who no quee, he shy, he shy. Men Yabuku Wagane, sir. I Murja Ukumun agenda did a mafaranga. I go back over room. Fata akabyerekanje nyakanwera hantu arakayaga hameze neza nkawe si wabimenyesha nguza gaciro ke ntuza sha ariko rewe ko sinema barya sha tuti ikoraho zongera kurya warupfuye bon cyacu ni nkaho uri wenda navuga ngo ni imana yambwiye ngo ngushake irakunyereka nuri hari tugahunda tutari twinshi shaka kugira ngo nje nawe dukorane ntabwo nakorana neza aka gahunda ka mbere uriya waduzi ko namenye ko agurishije umurima gutari ubawe ubukaba ufite amafaranga kandi ago makuru kuba ngafite bivuze ngo byanze bikunze ku kibi cyangwa si cyiza amafaranga agura muri maturaga gabana ugabana nande nje nawe gikunde hari ikintu nshaka kudupanga iki nk'abantu bakuru umva barire kizagume hagati yanjye nawe sibyo nta kibazo mbira mu bantu bose nago nari kubura n'abandi mbibwira ariko ni wowe wenyine nizeye sibyo mbira nta kibazo mbira takadiro urikumva ko amafaranga menshi pe kandi urabizi ngiye n'amafaranga tuvindimwe nago ngomba kureka kuyakorera yakunda cyane rwose ndabizi rero mfite akadiro ngomba kujyamo ariko ku kadiro nshaka kujya kugakorana nawe ukansigarira ku rugo gikunda ugasigara ku rugo rwanjye nk'umuntu mukuru uriya mugabo wanjye ukamucurika ukamucurukura ntazigira amenya yuko ndi mu Rwanda ushatse kuvuga se ko nzajya muraza wiya ntago ari ibyo ngibyo nyine wo uzaba mu rugo ntago ari ngombwa ko murarana
nazajya kumbaza wowe uje umubwira ati erega se nubize uko yagiye kurangura kandi bigoye kumubona kuri telefone kuko nago nshaka azamenya ko ndi mu Rwanda ubwo se nanza nayo ibintu byo kuryamana nawe ubwumva ibintu wise utekereza ubwabana nande Jaguru jero rwa mbere narwaye dusangira ibigori. Uri kabiri kangenje nsangira nawe. Uri mwene data, uri mwene nde kuburyo wambira ngo ngiye ngo nsangira nawe. Kurungo naga bwana. Hari ibintu bigoye. Biraneje no mumaka ndende. Impakaze cyose. Uri hangana tugagabane. Ariko singabana nawe mpindi imwe nawe. Ngabana nawe uroko. Ntamabyari. Imana y'ubwayo kinyibwira intari mwari rashamba agenda. Naba ndi kugushakisha ndi kwirukanka nkaita mba nkuko ubonye wari wanyihishe eh nase ko mbono n'umukwekura mantu zurushaka kugira uye n'ukuganira tari ibintu avuga yegeze gabagara aha ngaha si cyagari kuri banki ariko se wambikije iki kuburyo umbwira ngo yango kwari kuri banki wambikije iki Niye umuntu yagukubita ugahitupfa? Ngo cyo? Eh. Ubu nana kubwira ngo genzo niri umupira uzahita wumva ko ari ibyo ngibyo ashaka. Ya nabikora da. None ubu ubona toroshye. Umva nkubwira cyane ikintu cy'ambere kingenzi. Wowe uzaze ubu hari ngiye nkore gahunda zanjye nawe uje umbwira buri kimwe. Niragira ikintu kikugora uzajya umpamagara nkubwira ikintu bigenze. Igicambere na amafaranga. Cyabiri ko tugomba kumvikana amafaranga uzampereza wamara kuri yamereza rwose nge nzabukora. Kubera amafaranga cyane rwose ariko utayamo nawe byaye byose nkabishyira hanze. Ngahumba. Uhise wumva ko nta nayago. None wowe kukunda amafaranga ubwo wayampa. Umva nkubwire nabwo nubwo nyakunda ntabwo ndi mubi ku mafaranga bigeze aho ngaho. Okay. Sibyo? Nta kibazo diri yo nzayikora. Bikomereza gahunda zacu ariko umbabarira uzabishyire mu bwenge nk'umuntu mukuru uzi ko uracyari umusazi cyawe ibintu urimo kuvuga urumva wabitekereje ntanamabyarira amafaranga w'ibyo kungazi kugashya uragafite angahagara hari kari kugaragara kama kuganagira kuki Shaka kugira tugabane amafaranga g'umurimo wagurishije gutari urwawe. None so n'uwanze. Ntunjombiroke. Ntunjombiroke. Ngo nawe ntunkore mujisha. Ntunkore mujisha. Ntwara si. Niki se nagutwara iki? Unde kuri iri karuvati? Unde kuri iri karuvati? Umva nkubwire. Nabona nica umuntu. Ntabwo uramwica. Nje navuze ngo zana amafaranga go tugomba kugabana g'umurimo wagurishije gutari urwawe. Ushaka ngahe se ubu? Zana miliyoni. Miliyoni. Ya miliyoni. Arawe uzu kwisa. Sabe. Nje ndavuze ngo isake. Sabe. Igize. Eyi bayita mango mi cyangwa mbi pfunda. Umva nkubwiye. Yiruta zindi kureba. Waza tugasangira mwana kuko bijyohaga bisangiwe. Bera na ni gisambo. Urabwira igisambo ngo tugabane igisambo z'ikigabanaga nande. Dore naha hose nagenda cishamo urundi rudodo cyumva hano nakubwiye ho umutsi wakoze eh na nyumba siko rwabaye injeke uriya se rwa rukoze ute aho naho rwa rudodo nazengurutse arega we inkweto zawe sahu umuntu nkawe ntabwo ari uwo kudodera umuntu ari kujenjeka ariko sha abagabo bari bandamacinya impamo ya mungu umugabo uzagucengeramo azabacakiye ucengeramo se ndi inzu uri ifuku uri iki muri byose wotenzo vuga utahubwe inzira mu rwogero namaze shushe inzu gusa sha amagambo y'agasaza kari aha ngaha
Mva nk'amagambo uri kubwira umwana. Nta soni. Ariko wabaye umwana wenyine. Ubu uyu nguyu uri kumwita umwana uri kubona atanye uhagira. Ariko noneho ndumiwe koko. Akuhagira uruhinja wowe. Ubaye uruhinja. Vuga utahubwa akabebesha. Rwimbi. Ntabwo ubuzi ko dukeneye n'utwo tuzi dushushe mbega. Nawe rwa bo witunaritse. Reba nk'uko uhagaze uruhande rw'umusaza ukubyaye wambaye. Ariko ntukantonganyiriza abakiriya. Tonde ndarudoda rushirwaho. Natende igihe. Igere wumve ko ruri kugukwira ejo ntarusubiramo. No oya buretse rwigeze imbere akaguruka mwe ariko use nk'uke banutse guca guca. Si gute muzerekana ngiye. Inyuma sura wana bimeze. Uname neza ndi kureba aho nagiye ndibesha kudoda. Aho naho nahakomeza. Ajya n'urukweto nari naguhaye ngo wigere. Ikamwishure. Kumuzera ubanduka ningarura bizi. Kubanduka si. Kira amafaranga muzera. N'amafaranga urukuma. Kandi wagasaza we. Ushobora kumusambana. Wagasambanye rewe. Sambaga nagasishyeye. Bagahehe si. Ubonye ngo usabye. Wewe. Ndadari ugomba kudota. Ha ngo kabana ko gaza. Aho twadara uradugomera meza cyo amenyo ni yasigayemo. Ibyo wabisigiraga abana bato nkatwe. Hayi. Hayi we. Wagutuma abana wajyana wowe. Ejo shigaze shubwo bwe nyugenderaho. Ntwashogotse. Ngo rukwetu hano urashiramo kore. Hano hano gurutse urabona ko hari kore igomba kujyamo. Ntushiramo supaguru tarumukira rukwetu. Amazabwira sauri. Supaguru. Ntayo mfite. Ntabwo nkubwiye sipaguru mvuze kore. Urashyira sipaguru mu rukweto kare utwikanda gutwika. Ariko w'inkanga, w'inkanga. Cangwa uzijane ubu ndagunzaniye garamarira iki. Ubu iyo nzana mbaye agapantaro nanjye cyangwa amahenure wari kundodera wiruka. Gutesha abantu abakiriya b'ingenzi gusa. Bwera bwera. Ngo aha naho rwagiye ruracika se. Dode ibyo dode. Yee. Mukanya nje kurufata. Mukanya ndaje ndufate. Tangu rushoshe. Yee. Ndaba ndabidoda kandebe uyu mwana ubu ntabwo arenze hariya. Gwino gwino. Nakubonye gwino. Gwino gwino. Utirukanga. Bayo. Bayo. Warazi ko naza gwino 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 jamani gwino gwino. Urabizi ko twiruze tutase. Bayo hano bayo. Gwino gwino gwino. Ndagira ngo ibyanjye natwirangira isano. Ndangiza nawe byawe n'ibyo cyari ko hari deni muri mu. Nta deni ndimo. Ha deni muri mu. Undi midende, umva, undi midende ukura muri rurimi rwawe nkarwigana nkarwinaganikaho, urumva? Ukari ukari kugira wiri kugenda umutano. Unaranye na rubanda. Ariko ubundi cyo mvuga cyo. We cyo mvuga kitariho ni. Ari umuhandura wikorera. No, si wageze sono ko ndono ntusigoje. Umva nkubwira ati kabo. Eci. Wowe. Ndashaka kukubita. Bakubita. Ndashaka kukubita. No, wiki. Umva nkubwira. Ukashe. Umva. Aze. Niko. Mustike. Sureba. Murekera abantu babaga mu mungana gutya ukaza mukarwanira mu muhanda.